Bakunzi ba Sergeant Robert Truth, ndabasuhuje, ariko today nje mu yindi sura. Ubu naryamye ndatekereza, mbona ibintu turimo ari zero kabisa, 0.00000, no kwiruka inyuma y'umuyaga, kuko natekereje umutima urambwira ngo hashobora kuba nta ba opposition dufite, maze ntihazagire umuntu wongera kumbeshya ngo yagerageje kurwana, ngo yakoze ibi n'ibi n'ibi, biranga. No n'ubundi hakongera hakaza abandi bakavuga ngo bafite imitwe yo kugira iki. Mutegereze Imana aba ariyo igiye kubakorera ibitangaza. Mugende mwicare ku butegetsi muri y'u Rwanda, nk'uko Bamporiki yaje nawe atazi iyo biva n'iyo bijya, bakamugira minisita mu buryo bwa tombora cyangwa destiny yari yo Imana yari yamwandikiye kuriya. Barebe, mbabwire, ntabwo mfite ishyari rya Bamporiki ko yabaye minisita, ahubwo mfite ishyari rya RPF n'ipfunwe ryayo, kuba nabaye muri yo, nyibamo nzi ko ari icyama cyetu, naho mu bwana bwanjye ntabwo nari nzi ko ari abicanyi, kandi ikoresha ibigoryi mu kwica no mu kuyobora. Ibyo ntabwo ari byo nje kuvuga. Nje kuvuga kuri opposition. Oppositions mwagiye mutubwira ngo mwaragerageje, mwakoze ibi n'ibi, imyaka 10 yose irarangira, ngira ngo basigaye banabacurira bamwe. Njyewe noneho ubu ngubu ndimo ndibaza, hazongera kugira umuntu ubeshya kuva muri 2021? Dutangirira aho ngaho hafi, kando kando, tutajya kure. Twabonye amaboko y'abagabo ashobora kuba wahinira aho ngaho bugufi bugufi, kando kando, ukaba warasa u Rwanda, ukaba bagutera ingabo mu bitugu, ukaba wabikora. Umva, biroroshye kuba inyeshyamba zivuga ngo zashobora gutera u Rwanda zifatanyije n'u Burundi na Congo, izo leta zombi zikazishyigikira. Today birashoboka, utarinze kujya gushaka umusada ahandi. Baguha ikintu cyitwa connection, bazi abanzi b'u Rwanda, nako u Rwanda rwikururiye, bazi abanzi u Rwanda rwikururiye barufitiye intugunda. Biranakomeye kuba watangira nk'inyeshyamba kuri zero ukajya gutera u Rwanda. Ibyo ntabwo murabyumva. Plan, turebeye kuri plan ya Mudathiru Habib Meja, cyangwa mwite Kano, ko niyo yari yamaze kwambara agiye kwa gufightinga, ni Kano. Buriya giye mufata nka Kano, full Kano. Ubu ni brigadier general, we alijaribu na kikundi cyake. Hariya byari bikomeye cyane, kuko abagambanyi, abarya ruswa, abarira umutekano w'u Rwanda hirya no hino ku isi, bakarebi ni benshi. Amafaranga y'u Rwanda atakara, abanyamahanga birwa barekereje kubona ko hari za meeting zikorwa, hari ibintu bikorwa muri mu gace aka n'aka n'aka. U Rwanda rukwirakwiza hirya no hino amafaranga ku bigendanye n'umutekano no kumva n'ubwoba bwo gutekereza ko bazaterwa. So byari bikomeye kuba wakora icyo gikorwa udafite support y'igihugu runaka, ariko today biroroshye Uburundi na Congo gusupportinga umuntu wese wahagurukana ikikundi, hata kikiwa kikundi cha watu 100. Niyo kaba ari agakundi k'abantu 100 kagahaguruka, Uburundi bwagatera inkunga, Kongo yagatera inkunga, kuko umwanzi wabo uba ari ku bitugu ni u Rwanda rw'uru n'abo Bafaransa. Ariko Bubirigi bwatera inkunga umuntu wese wavuga ati: "Ndideclara nk'Umunyarwanda, nzi neza ko uzwi neza ko ari Umunyarwanda wabaye mu Rwanda kandi wahunze u Rwanda." Icyo ni kimwe cyashobora kuba cyakorwa. Nta wundi Munyarwanda wari bwagerageze nyuma ya ba Habibu Mudathiru. Abandi bose ni amagambo. Ibyo nibyo bitwereka ko mwirwa mubeshya abantu, mwirwa muri mu mitwe yanyu yo kurya amafaranga y'abaturage y'abanyamahanga n'abandi bibereye hanze ba diaspora n'abandi bahunze b'impunzi, mukabarya amafaranga ngo mutapigana na Rwanda. Musidanganye. Okay, niyo mupigana, how far and then what are you waiting? Muduhe report twumve. Twebwe turi mu nzu, twarahunze, kandi ntabwo tuzapfira mu mahanga, tugomba gutaha. Nyuma y'ibyo bintu nimara kubinsobanurira, mugeze he? Cyangwa muratinya iki? Mharabura iki? Ko numva se mwari mwarategereje muri jaribu mutekereza kuba mwarwana? Yewe, na Rutabana yari advancinze, agiye kujya kuyobora ingabo muri Congo, nta karakorwa, abigwamo. Today harabura iki? Uburundi burabategereje, Congo irabategereje, Tanzania irabategereje, South Africa irabategereje. Nta n'umwe uravayo anajitokeza kama kujitoa muhanga ngo tumubone, byibura tumenye ngo urugamba kabisa, uyu umugabo noneho aracura impunzi. Byose ni mu ibanga, ni mu bwiru, ni iki, umwaka ukashyira, undi ugataha. Ubu noneho mubaremo neza, imaze kuba imyaka 5. Tureke kuva ku ya yindi yose y'abantu babahaga ikibuga bakagitobatobaho kugira ngo bagikiniremo neza. Ibi bintu byanyu by'ubwenge bwinshi cyane mushyiramo n'amagambo no gusobanura zero. Niyo mpamvu ubu ngubu dukeneye ibikorwa, tudakeneye iki, aya magambo na promises zanyu z'aba opposition. Tutaenda polepole, tuzamusunika, tuzamusunika. Wapi? Umugabo yarabananiye, muramutinya, murahahamuka, muramutekereza, mukumva mwakomeza mu bwihisho, muvugira iyo ngiyo, muvumvurira iyo ngiyo buhoro buhoro ku maradiyo naki. Amukeni basi tuwabone, muhaguruke, ntazagire umuntu wongera kubeshya, ntazagire umuntu wongera kumbeshya jewe. Ikibuga ni Kigali. Sasa muko wapi? Muko wapi? Turi za mahe, turi kwera iki, twifotoje na ba ninde, Kisekedi, turi kumwe nawe, tubirimo neza. Ba Eugene nawe arimo aragira, Minister Eugene arimo bande sijui, twebwe twakoze ibitendo, turimo turakora za training iyo ngiyo mu mashyamba ya Kongo. Akosha mwagiye mureka ubwo mukajya aho ngaho, abaturage bagatanga imisanzu, tutapigana, tutapigana. Haki ya Mungu, jewe ntago nabikora ibintu, ntabwo ari uko bigenda. Inkotanyi zijya gukora fundraising zari zamaze kugaragaza ingabo zifite naho zari zihagaze zijya kwatakinga u Rwanda. Turatashye, turatashye mu bukene bwabo, turatashye. Ariko bigeze kuvuga ngo Rwigema ameshambulia Kagitumba, bavuga ngo kweli hiyo ni vita ambayo inaenda kutupeleka kwetu nyumbani. Hatagira umuntu wongera kubeshya Abanyarwanda. Namwe mwagira ngo nago mwuzuye. Bagenzi, mwijye mwinjirana muri ibi biganiro na likes. Jewe mbasaba like, ntago kubasaba amafaranga, no ndabizi ko mutayatanga, ntago nirwa mbasaba, nabasaba nibyo na mbere narayabasabaga, ariko nkabona wapi. Ahubwo hari n'abampromisingaga, nkabona baransezeranyije ngo ukwezi gutaha nzakugirira neza, ahubwo nkabona utigeze uvuga, aturutse hirya akamubwira ngo roba ngo akira ka airtime, dore n'ubundi nuza yanjye, wifi yanjye yanashize. Ariko nirwanaho byose nkabitunganya, si ntabwo mwambyaye ngo babampe ngo mundere. Imana yanjye yapanze ukuntu gahunda zanjye zizagenda neza. Icyo mbasaba ni ukwinjira na ka like konyine, injira na like, ukande like kugira ngo ibiganiro bishobore kuba byagera ku bantu bose. Ubu ni umusada wawe usanga usaba, just finyanga pale kwenye ile kidoli peke yake, kanda kuri ka like, zirajyana ikiganiro n'abandi bakirebe, kandi nawe ukirebe kigeze bibura urebe nk'iminota 10, 11 gutyo, ikiganiro gikomeze kuko harimo n'inyigisho. So, bakunzi ba Sergeant Robert, Truth, uku niko kuri kwenyewe. Jewe mujye mundeka mvugisha ukuri, kuko n'ubundi nindamuka nkaba mbizi neza ko ari Imana yahagurukije Robert kugira icyo akora, ntago nzirwa nigamba ahangaha negative. Urugamba ndiho hano kuri kamera, kuri microphone, Imana irasapotinga mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kandi bizakunda, kuko nabashije kurokora abana b'Abanyarwanda benshi, namaze kurokora abana b'Abanyarwanda benshi bagomba kujya mu gisirikare cy'Inkotanyi kujya gupfira hariya, ntibajyayo. Ubu u Rwanda rurimo rurafata ku ngufu, rurafata, ruragenda rukazoba, rugaterura urubyiruko rwose rw'imyaka 16, bagatwara abana bakura no mu mashuri. Mu biruhuko bwo ntiwareba. Urwo ni u Rwanda. Ariko nari nkumbuye nashaka kumva abantu ejo bundi barimo babyina ngo 0.0 tombe, ngo kabaye. Ariko mana, ntimukabyina inyuma y'indirimbo ariko cyangwa mbere yayo, mujye mutuza. N'ubu se ngo mwongere mubyine twumvira, eh? 0.0 tombe, 0.0 akushaho. Ubu ni ukubyina imbere y'umuziki. Reka nsubire mbanze nibwire abantu bo muri opposition ibyo. Ntabwo nshaka kujya bijya bya Minembwe ngo bapfuye, ngo barashwe. Bariya bo sinzi kabisa, ni icyakora cya risasi ubashuka. Ni abo ngabo abayobozi babo barimo bashaka kuvuga, abo ngabo imbwa za abagabo barapfuye, hasigara imbwa gusa. Umugabo yari mu makanika. Ndashaka kubabwira rino jambo ko opposition murimo muragurisha abantu, muragurisha abantu bafite inyota yo gutaha, abantu bashaka kujya mu gihugu cyabo. Mu murabeshyabeshya abantu. Kwa nini? Kwa nini mnadanganya binadamu? Kama hamuwezi kazi, muwache, mseme ukweli, mubwire abantu tuliwaibia mali zenu, lakini kwa sasa twebwe ntabwo dushaka kugira ngo iki. Cyangwa niba barabaguze bakagenda babahereza za ruswa, mukava mu nzira, full stop, muceceke, mucecetse, mubeho muri ibi bubu mudafite icyo mugomba kubwira abantu, kuko ibyanyu bisa nk'ibirimo ibibazo bitazwi. Mwese mwaraguye nk'ibere. Kagame wamurwanya? Kagame kada Kagame noneho mufite imbaraga zikomeye ziri hariya n'intwaro z'ubusa barazibaha, mujye kuri vita murwane, mufite ubwumvikane n'amasezerano y'ibihugu byombi. Piga kupiga wewe, ingia mfanye kitendo, mwache hapo kunani. Kandi muvuga ati twe ntabwo twize, ngo intambara zanyu muzirwana mwarize. Basi mwende pale, inzira y'u Burundi irakinguye, Kongo harafunguye, musabe umusada mwende pale. Rega nababyukiye, ndashaka kubabona muri ku rugamba, mwende mupambane. Basi ntabwo dufite ikibuga, nta bwihisho, ntaho twatrainingira. Ninde wakubeshya? Vuga ngo mushobora kuba mutekereza imibare, mukabona murimo mufite umubare munini mufite w'igihombo, murawuterwa n'umubare w'icyoba, ubwoba. Baravuga se niyo twatsinda urugamba twaryaho kangana iki tutarapfa? Ubundi urugamba, numvise ibintu ya politiki y'amase biri aho ngaho, ngo umuntu yarwanaga agifite, ngo umuntu yakoraga amatayarisho, ngo bariya bose ubona b'intwari batangira bafite imyaka 20, 20, 25, ngo none se twebwe twaba turwana gute tugejeje muri za 50 no kujya hejuru? Yo, murambabaje cyane. Noneho ngiye kubabwira ijambo rya nyaryo: uru rugamba rwo kuvanaho Kagame ntabwo ruzarwanwa kuri social media peke. Social media, yes, irakora, irakora pe, ndabyumva, ndabyemera. Media irakora cyane, ariko ikintu cya mbere kigiye kubaho kuri Kagame cyamukoraho neza, kikamukoraho no kumwegera, kumva ko mu gihugu bahageze aho ngaho, akumva ko kabisa ari ugusigana umuruho nk'uko byagiye bigenda biba, niko bigomba kumera. Nk'uko byagiye bigenda biba baza ku butegetsi, ni nako n'abandi bagomba kwinjira gutyo kwa mwiri. Ariko ubu ngubu mufite ubwoba gusa, kandi mufite usaidizi, lakini hamuna habari. Ngira ngo baranabahamagara, banza bajya banabahamagara, ariko mugatinya, mukavuga ngo aha, reka tube turetse gato cyane, bariya bagabo twarabanye, turabazi, wasanga wenda reka turebe abazungu icyo bagiye gukora. Mugategereza abazungu, mutegereza abazungu, n'ubundi mwatera Kagame mutamutera, n'ubundi igihe cyarangiye. Mutegereze iby'Imana yahanuye, ikoresha yavuze, icisha mu kanwa ko mu muhanuzi wayo cyangwa abahanuzi bayo. Mwisho umepatikana. Iherezo rya Kagame ryo ryageze, ubundi nta kindi akiramira. Mwamutera mutakugira, nabagiraga inama, kuko n'ubundi n'ubu ngubu ni ugukubita imirindi hasi nka bya baba bembe ukuntu birukankanyije nuzabasi abantu bo muri Syria. Ubwo rero namwe mwakaye mwiterura mukaba mwakora agatendo, lakini hamuna uwezo. Ubwonko burafunze, bufite ubwoba, umutima urashaka. So munyamanzi, ntimwongeye kutubwira kudutera isesemi ski.